Nazindutse kare kare, pasiteri ngiye kubimubwira, ngiye mu isengesho. Umva, ndabimubwira, ngiye ndabimubwira, ntabwo bishoboka. Oya, ndabimubwira, birakabije, bibaye kenshi cyane. Eha, pasiteri, ngize amahirwe nkubonye, nagushakaga. Wanshaka? Njyewe ibintu byanyu byo kwiyorobeka ndabirambiwe, ndabihaze. Mada, urohamo umbwire neza. Ndi kubona ufite na Bibiliya, ubwo ugiye. Nsinjye uyobe ko ndi pastor? Eh, ndabizi uri pasiteri. Rero nje kukuregera umugabo wanjye Simoni, utagira ngo ni ikindi. Simoni umugabo wanjye uramuzi, ni umudiyakoni ku itorero ryanyu, ndabizi murasengana. Sa. Simoni, Simoni, Simoni umugabo wanjye. Diyakoni? Diyakoni, diyakoni. Simoni ntabwo ari umudiyakoni. Nimba mwese ariko mumeze, ntabwo musenga. None si yakoze? Simoni ahora mu kabari. Ejo ngewe none ndamwifatiye avuye mu kabari, ari kunywa inzoga yanasinze, ari guhira. Madagarukira, wibeshera Simoni rwose umudiyakoni nzi. Pasiteri, ngewe ibintu nkubwira mbifitiye amakuru meza. Simoni, Simoni umugabo wanjye naramubonye avuye mu kabari yasinze, yasinze. Noneho kunjijisha, nkajya mubwira ngo avuge ibihaha, agahunza urutwi yo hirya. Ngewe Simoni ni umugabo wanjye, ndi kumukuregera nka pasiteri, umushumba wabo, cyangwa nawe mutekere. Rero madamu, nimba ari uko bimeze, ngenda kubwiye nka pasiteri, uriya mugabo wawe, nimba ari uko asigaye ameze, inkota y'Imana izamurya. Inkota? Izamurya. Pasiteri, igeza umugabo wanjye Simoni akagira icyo aba, akaramuka apfuye. Oya, ngereka nkubwire nk'umukozi w'Imana, ngenda bivuze, nimba akomeje kwiyoreka gutya, inkota y'Imana yitamukata akabona, izamukata akaboko, urumva neza? Gezaho wenda umugabo wanjye Imana izamuha nimukorera ikindi cyaha, ariko kuvuga ngo iramwica napfa, akaramuka apfuye, pasiteri, nkubwije ukuri, mu gitondo kare kare tuzumva apfa nawe upfa. Ngeka nkubwire, ijambo ry'Imana urimo umusomere, nadahinduka umenye ko Imana iramwangiriza kabisa. Inkota y'Imana iramurya. Mbwira. Muri Yesaya, urumva, igice cya mbere, umurongo wa 20, aho hantu ahasome. Nasoma ntahinduke, umenye ngo inkota y'Imana iramurya, urumva neza? Aha muri Yesaya, inkota Imana ntizamurya. Ahubwo reka nkubwire, ejo kare kare waza tukamusomera, tukamubwiza ukuri. Nabwo ntacyo bitwaye, ariko abanze yasomera ijambo ry'Imana akubwiye. Okay, ndamubwira. Ahubwo reka nihute kuva tubonanye. Ihute nanjye kagera aho ngiye hano. Nihute, ubebuke tumusomere. Yego rwose. Ngiye kuzajya nywa agace, nongere nywa kandi nywe tubiri gusa, nta n'uzabimenya. Aha Simon, ndagufasha, geza aho ngaho ndagufasha. Mfashe n'igihe. Njye ndagufashe, ndakwifatiye, uri umugabo wanjye Simon, ntabwo nakuyobera. Nta n'uwe mbonye ku gasantere uvuye mu kabari. Santere se byongera abantu benshi dusa, ntabwo ya Simoni, Simoni, Simoni! Ubundi wambonye Cyo vuga ibihaha. Ndi gukora iki? Vuga ibihaha. Bene wamfashe. Banza uvuge ibihaha. Ibihaha, ibihaha. Oya, bivuga uri kureba hano, ariko vuga ibihaha. Ibihaha. Simoni, nanga uburiganya bwawe. Uburiganya? Ubundi uzaba utangire imbuto ejo mu gitondo. Ufashe Bibiliya, urakijwe n'indirimbo, ugiye gusenga, none utaniye nanjye winywera agacupa nkabigaragaza ku mugaragaro. Nubwo bavuga ngo umugore wa Simoni yananiranye anywa inzoga. Ahubwo se mata. Dutaniye. Wakizwa, abantu bazajya barambona mfite Bibiliya, mfite umugore unywa inzoga. None we ko nkubonye uvuye mu kabari, ubwo akabari habamo fanta, akabari kuko haba ari byo, nta fanta ibamo. Ariko keretse niba atari Simoni. Simoni. Yongera abantu benshi dusa. Simoni, ngiye kubivuga ngo ngiye gutabaza kuri uwo musozi. Yumva mubwiye nyine nayinyweye, dore. Aha kare kose se iyo wemera ko wayinyweye bikareka kuba ibyo, ariko ngiye kare ko Rwose madamu wanjye, urareka koko. Simoni. Gende ko biganza ngewe none ndanakugurira ikazi. Ikaze y'inzoga ukayizana aha, cyo tugende, ariko umenye kare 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 ngende njya kureba pasiteri. Wenda cyakugurira niyo kazi niyo. Ntaribi urayigura, ariko njyewe nubwo tugiye, Simoni, uburiganya bwawe njyewe ndabivuga, nta kuntu. Oya, ntaribi. Abo muri kuganira. Ariko si Simo, tubivugishije ukuri, nk'ubu dore wavunitse uvuye mu cyobo kubera kunywa inzoga, nkubwira nkubwira, none ejo uzajya mu rusengero uvuga ngo Madamu, uriya njyewe ni kubesha nawe icyo bitwaye. Avuga ati kubera ko imvura iri kugwa, avuga ati nanyereye. Wanyereye, wanyereye muri iriya safuriya, si basi byizewe. Madamu, wibutse ko hariya twacukuye icyobo koko? None uzavuga icyobo? Turaho, turaho, karibu winjira. Muraho neza. Turaho, ni karibu, nimwicare hariya. Oya, ntabwo ndi kwicara, ndi kugenda. Aha. Ahubwo dore n'imvura iri kugwa, nari nje ndi kwihuta nyine kugira ngo mbaze Simoni icyatumye adaheruka kuza gusenga. Ehehe, nawe usengana, itonde Simoni, nawe usengana na Simoni? Ubwo uri indyarya nawe. Madamu, wibagiwe. Vuze ngo iki? Vuga uvuya ugenda urengarenga. Ntabwo ndi indyarya. None uravuze ngo usengana na Simoni, we ni umugabo wanjye. Akaguru. Cyo nakubwiye ngo yabaye Akaguru, madamu we. Simoni, wabaye iki ko ndi kumva uri gutaka? Nyine njyewe nanyereye hariya imbere. Simoni, Simoni, vugisha ukuri, ibyo reka kubeshya. Nanyereye. Ntabwo yigeze anyerera Simoni, ureba n'umugabo wanjye iki kigoma afite. Madamu. Ejo bundi yaranyweye ajya mu kabari arasinda, aranywa ajya mu kabari arasinda, ataha yasinze. Atashye yasinze, ndagenda kwa pasiteri kare kare mu gitondo mu materaniro. Pasiteri arambwira ngo ngende musomere muri Yesaya igice cya 1, umurongo wa 20. Ntabwo mbizi, uvuga ngo inkote y'Imana izamurya, ngo nita izamurya. None dore akaguru kacitse, ubwo hasigaye. None si reka nze mbabaza. Arangambaniye. Muri kuriganya indimi, ntari kubyumva. Umwe ati naranyereye ndagwa, Uri kureba imvura, reba undi ngo imvura. yaranyweye. Reba, Simoni anywa inzoga? Simoni. Nanyereye ngo hari imbere. Umukristo muzima anywa inzoga? Navugisha ukuri, nimba ajya gusenga koko, inzoga, umukristo muzima anywa inzoga? None se Simo, ubu noneho tugiye gusasa inzoga koko? Unywa inzoga, ntunywa inzoga? Reka nze mbabwire nyine, sibyo? Iyi ni inkota y'Imana iri ku mutema. Sibyo, ziransomya gake, kandi wumva yuko iyo umuntu arwaye ikintu ngo nuko azajya ura cyangwa nawe ujya uranywaho nyine, umwereka ko utamusuzuma. Oya. Ubwo se icyo atemeye ni iki? Yanyweye Vuga, inzoga? vuga. Ariko nanyweyeho gakeya gusa. Ngaho unyumvire Simoni. Simoni, uratinyuka unywa inzoga uzi yuko uri umudiyakoni? Nimba warasambanaga rero Simoni, nimba Ubwo se urumva yaba atarabikoze? N'ubushize mperutse Numva kubura nyine. igitoki, buriya ni wowe wakibye. Niwe. Adeda. Ni weho. Umukire nkanjye ubu najya. Inkota y'Imana izaguca ukuguru, yumva ko nka pasiteri yaguhanuriye. Kuza gusaburizwa hano. Biri gusohora, biri gusohora. Oya pe, aho kugira ngo insorezeho kandi mbabwize ukuri pe, sha mperutse kugenda nyine mpura n'agakobwa keza nyine gafite udutaye naranjye. Have, madamu, mureke, mureke. Urusigaye unaca inyuma. Mureke, mureke. Simo, nawe ugeze. Nuko wari umajije gusaza. Oya. Ndashaje, akeneye inkumi. Arega umugore wawe aragukunda, ni uko utabibona. Akeneye Simoni. inkumi, akeneye abakiri bato. Nahise kuvugisha ukuri si byiza. Simo, nawe Ngaho ugeze. madamu, ibyo tubireke, tureke ibiganiro byinshi, ndabona Simoni yanavunitse. Iyo aba yavunikaga ntabwo akabura. Pasiteri yarabibwiye ko azacika akaboko, gacika akaguru, gacika n'umutwe iyo aba bawutema. Ugeze izi no kunca inyuma. Wowe wimushinyagurira ibyo, kuko ngwino tumusindagize tumujyane ku bitaro, naho ubundi Nahaguruke. Naho N'ubundi ari kugwa ajya he? Abonye igihano cy'Imana cyo haguruka. Iyo abantu ubutaha yanacikaga n'akandi kaguru, wenda akicara hano hamwe nkamubona ari ikimuga. Cyakoze. Ubundi.